Reka tugaruke mu kiganiro cyacu aho tugiye kurebera hamwe ibyitwa unpaid care work cyangwa se imirimo urebye yo kwita ku rugo bisa naho itishyurirwa uwayikoze yaba umugabo cyangwa se umugore, ariko imibare y'ubushakashatsi turibuze no kugarukaho gatoya ikaba igaragaza neza yuko umubare w'amasaha abantu bakora iyo mirimo usanga abagore bihariye igihe kinini bayikora, bikaba byaratumye hatekerezwa ko mu gihe bo muri babiri bashakanye baba bagiye gutandukana, iyo mirimo itarahawe agaciro cyangwa se atishyuriwe, umugore yazajya ayibarirwa nayo igahabwa agaciro kugira ngo mu byo bajya kugabana babibare nka contribution y'umutungo yari atunze ariko mu buryo budafatika. Maitre Murangwa Faustin, ikaze ku Isibo TV. Murakoze. Bisa naho ubwonzi ari ubwa mbere tugutumiye kuri televiziyo yacu. Yego, ni ubwa mbere rwose ngeze muri studio. Ariko si ubwa mbere ugiye kuganira kuri izi ishu. Ntabwo ari ubwa mbere ngiye kuganira ku yenda ku kibazo kirebana n'amategeko, nta nubwo yenda ari n'ubwa mbere yenda kuri iki kibazo umuntu agize icyo akivugaho. Nibwira yuko hari n'abagishyira hafi wakwibaza impamvu abantu bakijyana cyane mu butane ntibakijyane no mu buzima busanzwe agaciko uruhare ngena ntabwo mbyita imirimo y'umugore, mbyita uruhare rw'umugore mu rugo n'agaciro rukwiye guhabwa, kuko ibingibi usanga bikwiye kugenda bikasubira inyuma bikajya mu gihe igihe abantu basezerana iyo bavuga ngo bavanze umutungo. Ese ko nta uba wazanye konte yuzuye amafaranga undi ngo azane, kenshi abaprofani bakunda kuvuga ngo yazanye amasahani cyangwa yazanye ivarize yuzuye imyenda ngo, ariko nuko muri raison d'être y'itegeko ryo kuvuga ngo gushyira hamwe nuko yazirikanye uruhare rw'umugore mu buzima bw'urugo. None ubu ngubu turibaza ngo ibi ngibi byo kuvuga ko aka gaciro kagomba guhabwa iyo mirimo twita ko ngo itishyurirwa iyo mirimo ubundi mbere yo kuyita unpaid care work yakabaye yishyurirwa, kuko iyo bavuze ngo unpaid care work baranabisobanura neza muri article nasomye ko ari imirimo wakabaye wishyura undi muntu iyo bibaye ngombwa kuzana undi muntu ngo ayigukorere birangira umwishyuye, none yakozwe n'umugore mu rugo, icyo giciro wari guha wa muntu wo hanze yaza kubibakorera nacyo cyakabaye gihabwa uwo mugore, ariko kubera ko ari imirimo yitwa iy'urugo ntabwo ari bukishyurirwe. Ese iyo nyito ubundi yo kuvuga ko iyo mirimo ngo itishyurwa umugore bisa naho ari ukukandamizwa, ubundi umugabo mu gihe yari iri gukorwa ibindi we yirirwamo ahandi aba yagiye wenda gushakisha uko urugo ruri buze kubaho rwo, byo kubera iki tugomba kubitindaho ntitumenye yuko nawe hari ahandi hantu aba yavunikiye bishobora gukompansanya bigahuriramo? Niyo mpamvu mvuga, niyo mpamvu nge navugaga yuko mu buryo bw'iki gihe impamvu nibwira yuko byakabirijwe ndetse bikagezaho bijya mu itangazamakuru nuko abantu benshi bagiye bavuga ku kibazo cya kijyanye n'imanza z'ubutane n'umubare wazo mwinshi ndetse n'ibibazo bigenda bigaragaramo, abantu benshi bakabyita ko impamvu yabyo ari ukuba umwe yaraje ashaka umutungo w'undi hanyuma igihe cyo gutandukana ugasanga bari kugabana, ariko abantu bagasigara bibaza ngo kuki uriya agiye kugabana ibyo atashatse. Nibwira yuko niyo mpamvu nshatse kugira ngo nsubize ikibazo muri contexte yacyo kugira ngo tubashe kucyumva kimwe. Ariko amategeko n'ubundi iyo asanzwe yarazirikanye uruhare, nge ntabwo mbyita imirimo kuko umugore si umuyaya ubushatse mu rugo ku buryo wavuga ngo
ayo wari kuzishyura umuyaya ngo uzayishyura umugore wawe unayamwishyuye ngira ngo mwahita mushwana bicyane uramutse unagize umuyaya no muri iyo mirimo ahubwo ukayiha gaciro kajyanye nayo wishyura umuyaya cyangwa nayo wishyura umuwoyo ukora ku kazi nibwire yuko waba umutesheje agaciro kurushaho ahubwo njyewe ndabivuga muri context y'itegeko ryabishyizemo bivuga ngo ni uruhare rw'umugore mu gifaransa babyita ngo ni participation inestimable yego de la femme dans la vie du foyer cyangwa se du couple cyangwa se dans la vie d'un homme uwo yashatse yego ku buryo rero kuvuga ngo ni imirimo itishyurirwa nabwi ubwabyo no kumutesha agaciro ni no gutesha agaciro urwo ruhare rwe ahubwo se metre itegeko ubusanzwe ryavugaga ngo iki hanyuma nimba hari ikigiye guhinduka noneho ni iki kiri buhinduke ngiye nababwiye yuko iki tegeko rya rivuga ni mu gihe cy'ivangamutungo itegeko rivuga yuko ntago bareba ngo uyu nguyu yazanye ibingana gutya n'uyu nguyu yazanye ibingana gutya bareba ahubwo mu byukuri kuzirikana uruhare rwa buri wese ndabaho urugero rworoshye iyo urebye ubuzima bw'umuhungu ukora w'umuseribateri ukora amafaranga yose yabakorera naho nicyo amugezaho na n'igihe ashatse agashaka umugore kagaciro k'umugore nibwo kagaragara ukuntu wa muntu ubona uburyo atera imbere niho ubona nyine byandi itegeko ryise cyangwa se byandi la raison d'être y'itegeko ryise valeur inestimable ya participation y'umugore yego kubyo rero wenda abantu batumva igifaransa ni agaciro utapfa kugenera ni agaciro ntagererana cyangwa se utapfa kubonera inyishyu kubw'ibyo rero ibyo ngibyo mu gihe cy'ivanga mutungo itegeko ryateganyije yuko nabyo bihabwa agaciro yego kuko urwo ruhare rutagira akagero cyangwa se rutagira uburyo rubarwa narwo rwahaye agaciro hanyuma se igihe cyitandukana iyo ibyo mwaba mufite byose uwaba warabizanye wese kubigabana ntago ari uguca inkamabere nta n'ishyano riba hanyuma metre muri uno mushinga w'itegeko umushyashya uri murigwa nabonye bavugamo yuko noneho ibyo ngibyo ngo bagiye kubitandukanya ku buryo ngo hari abantu bafuningaga abandi bagakora ubukwe kugira ngo bazagabane kuriya bakavuga ko noneho ngo bagiye kuzajya bareba uko ibyo bintu nyine byaje ibyo umwe yari afite n'ibyo undi yari afite ku buryo noneho muri icyo gihe cya divorce ari byo bakurikiza ubwo ngubwo hubwo ya mirimo bita unpaid care work yahabwaga agaciro icyo gihe barimo baragabana bakabiha 50-50 kuko hari imirimo yindi umugore yakoze bahaye agaciro ubwo icyo gihe ahubwo iyo mirimo ntibazaba bayambuye agaciro nibwira yuko umushinga w'itegeko yenda kuko ugiye gusesengura ugashyira hanze bya bindi itegeko ryari risanzweho ryo ryagize nk'ibanga kubw'ibyo ngibyo bikaba yenda n'ibyo kuvuga ngo ya inestimable participation noneho bagiye kuyestima noneho babishyire ahagaragara bavuge ngo ikintu iki n'iki kizaba gifite agaciro nk'iyo ngiyo ariko ntabwo ari ukuvuga yuko itegeko ritari ryarabiteganyije kuko niba mujya mukurikira amamariage civil iyo umwanditsi w'irangamimerere asezeranya abashakanye iyo ageze ku gice kijyanye n'ivangamutungo ubwo buryo arabubasobanurira kandi akabasobanurira impamvu yayo akabitandukanya n'ivangamutungo muhahano akabitandukanya n'ivangura mutungo ku bw'ibyo rero ikibazo cyajyaga kiba mu gihe kuko tubyumve kimwe yuko iyo abantu bageze aho batandukana nuko hari ibintu baba batumva kimwe hari ibintu baba bapfuye ku bw'ibyo rero kuba umwe wese yashaka gukurura yishyira ni ibintu bitari byiza ariko ni ibintu byumvikana ku buryo abantu ariho bajyana bakavuga ati uriya yazanye iki uriya yakoze iki
ariko ntago byavugaga ntago ariko bivuga yuko itegeko rita leta ryabiteganyije kubitegeko uyu munsi rero bigiye noneho kubi kubisobanura detail ya ku kabi detail ariko kubiclarifya nibi ngibi nabyo biza abantu nibo bazajya bagabana gucya ntibizajye bifatwa aho ari ishyano ryaguye ahubwo abantu bajye bumva ko ari ibintu bisanzwe kubera ko hari uruhare rw'umugore rutagereranywa rudashobora kubarwa mu buryo bw'amafaranga cyangwa se mu buryo bw'ibintu bifatika ariko rufite icyo rumarira urugo ku buryo narwo rukwiye kubarwa ku bw'ibyo ngibyo rero nge mvuga ngo ntago bibujije yuko kuba umugabo ajya gushaka ntago bibujije yuko hari n'umugore ujya gushaka yego tubyumve kimwe uyu munsi hari abagore bakora akazi gasanzwe kandi gafitiye urugo akamaro agakora akazi gasanzwe ngo yagera mu rugo akanongera aho bya bindi yego bitabujije yuko hari n'abagabo nabo bafite imirimo bakora mu rugo kandi bafasha abagore ariko kubera imiterere ndetse kamere n'umuco wacu yego tubivuge hari imirimo usanga abagore bagiramo uruhare rurenze urw'abagabo cyane cyane mu bijyanye no kubyara kuko ntago umugabo yabyara ntago umugabo yonsa ntago n'ibindi n'ibindi nubwo umugabo babwira yuko umugabo ntago bibujijwe yuko hari abagabo bafata abana babo kandi bakaboza hari abagabo bita ku bana babo bakabaha umwanya wose bagateka ariko cyangwa se bakabatekera cyangwa se bakabakorera ibindi byose na mama wabo yabakorera ariko ntago ndavuga mu kugeza ubu ntago babinganya nuko abagore babikora yego umuntu rero akagira impungenge ku giti cyanjye ngiye si impungenge z'uyu mushinga w'itegeko nubwo rikiri kuri ministeri ya revo ari ubwo dusobanuye neza ministeri ya revo ubwo iryo tegeko riracyari kwigwaho na za law reform na za ni ukuvuga ngo itegeko riba riri kuri ministeri ya revo ni ukuvuga ngo riba riri muri ministeri ibishinzwe ni ukuvuga ngo ministeri ibishinzwe ni ministeri y'umuryango yego icyo gihe rero niho ministeri igenda ikarishyikiriza noneho za komisiyo zishinzwe amategeko yaba y'inteko cyangwa se yaba nyuma yaho bategura umushinga w'itegeko hanyuma bakawushyikiriza inteko ishinga amategeko niyo ibijyanira kabineti kabineti ikabyemeza bigasohoka mu igazeti impungenge rero njyewe mfite zishingiye ku kuba nyuma y'aho ibi bintu bishobora kuba bishobora kwemezwa biramutse byemejwe ubwo ntihabaho ikintu cyo kuba mu rugo umuntu azajya akora atikoresheje ariko atari uko akunze gukora ahubwo iri tegeko ryaratumye abantu batekereza cyane kuri divorce ngo what if we divorce bizagenda bite n'indi divorce ifoke nshyiramo akabaraga mu gukora imirimo runaka ikindi nanone kwibaza ngo ese hazaba iki igipimo cyo gupima uwo murimo wakozwe mu rugo bazawugenera agaciro bahereye ku kiye gipimo cyawupimye nge nibwira yuko turimo turajya mu kazi k'ibyandika mu itegeko tukanagenda tukagezaho noneho umucamanza yatangiye gushyira mu bikorwa rya tegeko noneho twabigejeje ku musozo ritaranemerako n'uwagiye kuriburanisha n'uwagiye kurishingiraho nibwira yuko nk'uko nabibabwiye nababwiye yuko n'ubusanzwe ako gaciro k'uruhare rw'umugore kari karazirikanywe mu itegeko nibwira yuko nubwo ntarasoma umushinga w'itegeko ariko ni muri iyo spirits n'ubundi bigiyemo yego nuvuga ngo rero ntago umucamanza n'ubundi yarekaga kuzirikana yuko uruhare ntagereranywa rw'umugore mu iterambere ry'urugo ku buryo kuko ibigabanywa n'iby'urugo n'ibyo urugo n'ubusanzwe rufite rwagezeho kandi rusangiye
mu bijyanye n'amasezerano y'ishingiro bakoze. Kubw'ibyo rero umugore aba yarabigizemo uruhare. Urwo ruhare rero ntago umucamanza n'ubundi yarwirengagizaga. Yenda ikizaba kirimo gishyashya nuko abantu sosiyete dufite yibaza ibibazo iyo izabanza igasubizwa, ariko umucamanza ntabwo ari muri iyo sosiyete nayo yibaza ibibazo kuko we yarasanzwe n'ubundi abishingiraho. Yego. Hanyuma muri rino tegeko, muri uyu mushinga w'itegeko harimo aho nasomyemo yuko ibyagenderwagaho hatangwa divorce bizoroshywa igihe bexijaga abantu kumara wenda mbere yuko basaba gatanya yari imyaka ibiri, nibyo ikaba yavanwaho igihe bombi cyangwa umwe abisabye ntibarindire ya myaka ibiri bwa bunzi bwabagaho nayo agakurwaho. Biriya bintu mu maso yawe nk'umunyamategeko urabona hari icyo bizagabanya kuri divorce cyangwa ubwo bizazongera? Njye nibwira yuko hari icyo bizafasha mu ngaruka za divorce, kuko nuko wasomye kuri izo mpamvu gusa, ariko umushinga w'itegeko unavuga ku zindi mpamvu noneho za mbere zijyanye no gukumira yuko abantu bagera kuri divorce. Kuko umushinga w'itegeko warebye no ku mpamvu zateraga divorce, bareba n'uburyo zakumirwa cyane cyane ku bijyanye n'abantu bashakana bataziranye, uburyo abantu bashakanaga batazi n'angashima bafashe batazisobanukiwe, ku buryo hazajya habanzaho kwiga no gusobanukirwa ibyo ugiyemo ku buryo ubijyamo nta mukino. Ariko nabonye mu buryo bure indirect, nabonye amategeko yo mu Rwanda nayo hagaciro ikintu cyitwa cohabitation, nuko ngo abantu babana batarasezeranye bigasa naho bazajya gusezerana nyuma yo kumbanya yuko bizacamo cyangwa bazananiranwa. Kuko impamvu mbivuze ibyo nuko bavuga ko nubwo bwose tuvuga ngo abantu basezeranye mu mategeko iyo bagiye gutandukana bafite uburyo bagabana ibyo bagezeho, n'abatarasezeranye nabo bafite ukuntu bagabana, no kubera yuko itegeko riteganya yuko byanga bikunda ya participation uwo mugore wamaze imyaka cyangwa se igihe runaka muri urwo rugo agomba kuba yararugizemo uruhare byanga bikunda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ikintu ngiye numvamo nuko ni ukuntu babipima. Nese ubwo abantu batasezeranye bagabanywa nande? Inzego zibishinzwe n'amategeko nuko basezeranye n'ubundi nabo bajya mu nkiko umucamanza akazi, nibyo nababwiraga yuko ntago bibuza yuko niba mutarasezeranye ntabwo bibuza yuko abantu bazi cyangwa namwe ubwanyu abantu babizi ko mwabanye n'umugore kandi kuba mwarabanye. Erega abantu bakwiye kuva muri speculation bakumva bakajya muri reality, bakumva ibintu uko bimera. Iyo uretse no kubana n'umugabo n'umugore, nanjye nawe iyo tubanye tugacumbika mu tukagira icumbi rimwe biproduza des effets economiques, nuko turarya turanywa ari ibintu tugeraho. Hari aho tuva hari aho tugera kandi hari ibintu dukoresha, kandi mu byo dukoresha hari n'ibyo twunguka. Kubw'ibyo rero niba noneho umugabo n'umugore babanye bakageraho banungura umuryango bakabyara abana bakungura urugo bakubaka inzu bakagira amatungo bakagira n'ibindi, nuko buri wese hari uruhare rwe. Kubw'ibyo rero ntago kuba mu by'ukuri hari ibyo batumvishe kimwe bishobora gutuma mu by'ukuri ngo umwe agenda nkaho atigeze agira urwo ruhare. Icyo navugaga yenda gitandukanye n'icyo n'igitekerezo waruzanye yuko basa naho bashyigikiye cohabitation, ntago itegeko ryacu nibwira yuko ntago itegeko kuko rishingira ku muco w'igihugu. Yego. Rero ntago ariko abantu batumva cohabitation bakayumva nka ya cohabitation y'iby'abazungu
bavati bakabana ngwino ngwino tubane kugeza basanga abantu bafitanye abana babiri ariko bari kuvuga ngo ni girlfriend wacu icyo itegeko hano ryashatse ku kusobanura nuko mu byukuri abantu bakwiye kubanza bakamenyana bakamenya icyo bashaka gukora n'icyo bashaka kugeraho ku buryo igihe twaze tunaze mvuga ibijyanye ni n'amasezerano y'ishyingiro iyo nkuzi na ukabunzi iyo tugiye gushyingiranwa ukabuzi ko ndi umucuruzi ukabuzi ko ubwo bucuruzi bwanjye bushobora kugira ingaruka ku masezerano tugiye gukora kandi bikagira ingaruka ku rugo rwose nkaba nakubwira ati tuvangure umutungo bityo ubucuruzi bwanjye utazageraho uhomba ugahombya n'urugo rwose urabyumva yego iyo nkubwiye nkagubwira ati dore nyaboneka dufite ibintu kandi dushobora gukora hamwe tukagera ahantu tugera njyewe ubwanjye sinabyishoboza ntagufite bityo tukabitangira urwo rugendo hamwe tukabi nubwo yari njyewe wabuzanye igishoro ariko wowe ukazana igitekerezo hanyuma ukazana imbaraga ukanatuma uwo muntu agera concentration kuri ibyo bintu ukanyigikira ukama umutuzo utuma mbasha kubikurikirana kuko agiye kubivanga no kujya kumva nk'umwana ararize ngo agiye kugira ute hari ibintu byinshi bitakunda muri iyo business ku bw'ibyo rero kuba dushobora kugenda igihe cy'isezerano ry'ishyingiro tukavuga ngo reka tuvange umutungo turabona ari bwo buryo twembi tuboneye bizatuma abantu bitabateranya kurushaho kuba ni izindi ngero ntanga ntabwo ari ukuvuga ngo kuba abantu bashobora kubana akavuga ati iwacu hari ibyo bandagije kandi nsangiye n'abavandimwe tutaragabana bityo kugira ngo bitazivanga n'ibyacu bikatuma ejo igihe tugiye kuvangura nabo hazamo n'abavandimwe bigatuma njye nawe biduteranya reka tuvange ivangamutungo bityo igihe cyose byazaba ngombwa yuko ngabana nabo tubisangiye wa mutungo muhahano noneho wabaye uwanjye nkaba nawuzana nkawushyira mu wundi w'urugo dufite bityo bikoroha kuko ibi ndabivugira ku bijyanye n'imitungo ariko ni nako n'umuntu umenya ukamenya ngo uyu muntu afite ingeso izi n'izi nazihanganira cyangwa se ni umuntu nakwakira ni umuntu nafasha kuva hano akagera aha ngaha bityo bikazatuma bikumira kwa kundi kubana abantu ugasanga abantu bahuriye ku ishuri yenda ku ishuri ni ibintu byoroshye ko iyo umuntu abana ku ishuri bituma byoroha cyane mukamenyana ahubwo abantu bahuriye mu bukwe bahise nabo bapanga ubwabo mu cyumweru gikurikiye ati rwose turabatumiye baba ndi twahuriye ahandi tumuze hakenewe iki ati hakenewe gutera ivi no kwambika impeta ubundi ibirori biratashye byarangiza gutaha hanyuma tukakumva babavuka batagishijwe inama ibi byose bikorwa bagatangira kugishwa inama z'ukuntu byarangiye nibwira yuko ibyo ngibyo nibyo itegeko ryabikozeho ku buryo rero guteganya ibindi nibwira yuko icyo ngicyo nicyo kintu cy'ingenzi cyane itegeko ryakozeho ku buryo igihe cyo iby'ubutane nibwira yuko bizagabanya cyane imanza z'ubutane hanyuma uwo ibyo byose byananiye wahisemo kujya gutanga nawe ntibamutinze yamaramaje yego bamenye ko mu by'ukuri ubwo n'ubutane bwari ngombwa noneho bityo byo kwirirwa bitinda mu nzira ahubwo abantu twahoze tunumva ndashaka kubabwira yuko abantu
bajya gutandukana bigatsinda bakababaranya kurushaho ku buryo usanga bajya gutandukana ingaruka zarabaye nyinshi baranicana aho kwicana hariho n'abatsicana ahubwo guhimana ingaruka zikagera ku bana aho umubyeyi umwe kubera uko yarakaranyije na mugenzi we usanga adashobora kumuha adashobora kumuha uburenganzira bwo kubana ngo abasure cyangwa se bamusure cyangwa ugasanga undi avuga ati ntiwantaye ntiwatwaye abana agenda nta kintu nzongera gutanga kandi wakwibuka ko wa muntu ari umuntu babanye bakundanye babwiranye amagambo basharinze akomeye ndetse uretse no n'amagambo babwiranye n'igihango bahanye harimo igihango cyo kubyarana no kubana n'ibindi ku buryo batari bakwiye kubabazanya kurako kageni ugasanga ibi byose yenda kuvuga ngo it's unfortunate yuko abantu bagiye gutana ariko ntibatane babazanyije ntibatane bakomerekeranyije ku buryo ingaruka zigenda zikagera ku miryango yombi zikagera ku bana zikagera ku nshuti zabo n'abandi bose iyo turebye muri culture cyangwa mu muco wacu abantu benshi usanga ibintu bya gatanya babifata nk'amahano kandi mu by'ukuri wareba dukunda kubigaruka tukabwira abantu aho kugira ngo uzapire mu rugo cyangwa urwiciremo umuntu cyangwa ayo mahano yose twavugaga waruvamo mugasaba gutandukana mukigendera wa muco gang murumva nta hantu abantu b'amategeko n'umuco gang n'abavuga ati noneho gatanya bazigize barabyoroheje umuntu wese uyishaka ari buze kuyibona murumva nta hantu biri buze kugongana n'abo bantu nibwira yuko ikibazo nuko abantu batera amabuye ingaruka ariko badatera amabuye icyabiteye turebe cyane ngo ni igiki gitera gatanya njye nago njye nemeranya n'abasesenguzi benshi bakunda kuvuga yuko gatanya ngo iterwa nuko ngo abantu ngo baba barashyizemo imibare ngo yo gushaka kugabana imitungo yewe niyo mbyumvise birambabaza kubera ko imitungo se tuzi abantu baba bakiko abenshi batandukana bagishinga urugo abantu bagishinga urugo abajene bagishaka baba bafite iki bagabana ku buryo mu by'ukuri haba harimo imibare ntayo iyo point of view yawe nuko hari byinshi uzi ku butane wenda ingero z'abatana ariko iyo umuntu abiyumvise gutyo wenda ntangero ziri tangible afite abatekereza ko bagiye gutandukana bataramarana igihe wenda umwe muri bo yaba asanzwe ari umugwiza atunga undi akaba byinjiyemo ako kanya agahita bati kuva bibaye reka tunatandukane njye nibwira yuko rwose impamvu za divorce ziri ahandi impamvu za divorce ziri hariya aho itegeko nyine numvishije ryashatse kujya gukora harimo guhubukira harimo na pression sosiyete ishyira ku bantu yo gushaka urarambiranye kuki udashaka imyaka yakujyanye ibi ni ibintu byinshi cyane ku buryo usanga hariho n'ushaka kubera nyine iyo pression ya sosiyete atari gusa pression ya sosiyete hariho noneho n'ubikora yirinda ko ya pression itaramugeraho akavuga ati ngereka mbikore mu nzira hakiri kare ugasanga aravuga ati ndi umusore cyangwa se ndi inkumi narangije amashuri nabonye akazi igikurikiye ni ugushaka ariko ntiyitondere kuvuga ngo gushaka ni iki gushaka gute aho ngaho njye nibwira yuko niho hari ugasanga ibintu bikozwe hutihuti abantu basohotse bakagenda hariho ariko n'abirarira ku bigendanye n'imitungo bakabeshanya akaba yamwereka yuko aha hantu atuye arahe kandi wenda njye nibwira yuko mu kinyarwanda bajya bivuga ariko ntabwo bikwiye kuba gukoreshwa nabi kuko bavuga ngo umusore utiraririye ntarongore inkumi ariko uko kwirarira ntabwo ukwiye kuba
hahandi ubeshya umuntu ngo mwereke uwo utari we ngo kugira ngo mubashe kubana kuko uzamwirariraho kugira ngo umurongore ariko numugeza mu rugo haramurongoye bya bintu ntabwo azabona bizatera kabiri atarabona uwuriwe nabona uwuriwe by'ukuri niho hazaza iyo mpamvu hanyuma undi nawe kuko ukomye ingasire ntabura no gukoma n'urusyo nawe kuki bakwirariraho bakagezaho bakugeza mu rugo utarabona ko bakwirariye umuntu ayo makuru yaguhaga ari fake ari kwirarira gusa nta kuri kurimo aho ngaho nibwira yuko icyo kintu kizenguruka kimeze nk'ikinyoma nta nubwo kimeze nk'ikinyoma cy'ikinyoma yego cyo kubeshyanya hagati y'abantu bagiye gushakana ugasanga ibintu byose byubakiye ku kinyoma bikagenda cyangwa se ku kintu kitarimo ukuri kitarimo honnêteté yego hanyuma byasandara abantu bakareba bakavuga ati ngo ni imibare ni gatanya nyinshi na abantu bananiranye ariko sibyo hari n'ikintu wigeze kuvugaho wenda mbere yuko tujya kuri mikro ku ruhande rw'igitsina gore wenda rimwe na rimwe ushobora gusanga harimo bamwe muri bo naza kuvugeneraliza hakagira bantera amabuye bamenyera ko Sylvie yabo ishingiye ku bantu barenze umwe akaba ari abantu bashinzwe kumufinansa mu bigendanye wenda n'inyambarire hari abakora imisatsi hari abakora baramutwara ari abamutwara hanyuma yazajya gushaka ku inshingano itegeko rimutegeka yuko ni nabyo yirahirira nawe indahiro y'imutegeka kuba umuntu w'umwe kugira ngo areke kujarajara mu bandi ariko ugasanga muri bya bindi yari yaramenyereye kwishyiramo mu buzima muri ya lifestyle yiwe ugasanga byose atangiye kubitekereza mu mugabo umwe utazashobora kumubeshaho nka kwa kundi kuko biba binagoye kubibona ku mugabo umwe turabizi ubushobozi wenda bw'abanyarwanda nubwo hariho n'abandi nabo baba babishoboye ibi byo ubibonaho ubivuga hiki wigeze kubivuga yuko biri mu mpamvu zisa naho zitagaragara kandi ziri mu zikomeye zishobora gutuma abantu batana nge nibwira yuko umuntu akwiye gukora la part des choses akavuga ati hari ubuzima bwanjye nabayeho ndi umusore hari ubuzima nabayeho ndi inkumi ariko hari n'ubuzima mpisemo kubaho nk'umugabo n'ubuzima mpisemo kubamo nk'umugore ibyo bintu bigatandukana iyo rero n'umwana iyo avutse aba afite umukondo umufatanya na nyina iyo amaze kuvuka akagera ku isi barawukata kakordo baragace yango you are on your own yes nibwira yuko rero n'umukobwa ushatse kuko afite ukuntu afite background afite ukuntu yabayeho na aspiration yari afite ari mu ishuri ari mu kazi ari mu buzima yabayemo mbere yuko ashaka ni iki ngiki ntishyira mu ijambo rimwe rijyanye na dependence cyangwa se independence yego nibwira yuko mu gihe iyo dependence y'uri umwana urerwa na papa na mama uri more dependent yego iyo ugiye ukagera mu ishuri utangiye maternelle cyangwa se primaire utangiye gufata a certain dependence iyo ugeze muri kaminuza iriyongera yego iyo rero ugeze mu kazi ikwiye kuba ari igihe cyo gufata oya ari igihe cyo kuyifata noneho ahubwo ugatangira icyo bita sursoir mu gifaransa cyangwa se gusa naho uyuzuza ukuzuza imyuka nk'ukuntu indege ijya guhaguruka ibanza ukirwanaho ugatangira kwirwanaho ku buryo rero igihe uzagera mu rugo rwawe uzamenya ahubwo noneho ko utakirwanaho gusa ahubwo ukwiye no kurwana ku rugo ugiyemo noneho n'umuhungu nawe ugiye gushaka ni gutyo
kuko ibingibi urakubita urusyo ugakubita n'ingasire kuko haru nawe wumva ubuzima bwe yarabayeho yireba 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 akurura yishyira akantu keza ari we hanyuma yagera yashaka umugore akibagirwa yuko akantu keza bagasangira mwagira umwana ukamenya ko akantu keza kabanza ku mwana kakabona ku kubazaho nyuma Maître, d'abord, il m'a dit que bien que tu aies fait beaucoup de chats à fouetter, mais il y a ndabizi ni, neza ko ari sije irimo uto angle tugiye dutandukanye twazongera wenda kubitabaza tunabashimira uburyo mwigo mu mwanya wanyu mu masaha tubizi neza yuko arimo sacrifice ikomeye mukabana natwe kugira ngo dusobanurire abakunzi ba Isibo TV cyane cyane ikiganiro ijisho ry'ubusesenguzi kuri iyi ngingo Regi turimo turasezera Maître mwakoze cyane twizere ko n'ubundi butumire ubwo ngubwo nibiba ngombwa yuko tububaha muzatwemerera mukatwitaba hanyuma reka dushimire n'abantu bose badukurikiye kuva dutangiye ikiganiro